arambwira ngo jyewe nyiri umushumu ntuzongera kuvuga ubutumwa ntitangiranye n'imana yanjye we ntindababaye hati ni ntihabwo mbabajwe nuko ntazavuga naho ugombabajwe nuko dukwiye kuba mu nsengero ducyiramo ibikomere aho kuzikomerekeramo dukwiye kuba mu matorero twomorerwamo ibikomere aho gutoneka n'ibyo dufite dukwiriye kubana n'abantu bazi uburemere bw'umubabaro bazi n'agahinda k'umuntu ku buryo nibura n'umuntu nta n'icyo ariko guhahirwa na neza mbivugiye iki ntabwo nzongera gukora ikosa ryo kujya gushimirira ahantu umuntu atazi uko byagenze nk'uko basobanuye twese se turamugira ubu ni kudusobanura twese sobanura ibintu byawe tubyumve tugufashe gushima imana ubigaya bigaye ubikunda bikunde ishimwa ikumva uburemere bw'amashyi iragushima twe n'ubwo twakugaya ariko mujye gihe dushime imana kubera ko twagize ibibazo byo kwinjirwa n'abatizera baje gutata umudendezo w'imana reka nkoreshe mvugo ntihagire uyumva ukundi kandi hareru ya mwiriwe neza nta muntu n'umwe imana ijyi inama ahubwo abantu ho bagisha imana inama ngaho dukomere imana mashya ndabasaba ngo dufate bibiriya tugeze vuba dusome resitora ni ibindi bindi nkunda abantu beza ngewe nrabibabwira nzakomeza kubibabwira nkunda umuntu ugukunda akakwereka ko agukunda ababihishahisha bajye babigumana ariko ngewe bifite icyo bimariye iyo umuntu agukunze akakwereka ko agukunda ntabwo karuvari namwe imana umugisha bari kuba kuri nari kuba ndi muri karuvari mu minsi yashize nakira mesaje nimugoroba mugoroba ndibugye mu gitondo ndara ngenda ariko mugenda mubambwira ngo yaraje noneho azaze vuba nzaza kandi bidatinze iyo bavuze gushima imana iki iyo bavuze gushima imana iki tego gashima imana mwumva gushima imana ari gute fata mikorofone ubivuge ndumva ugiye kubivuga haragikoreye umuhungu utame gushima imana ni ukugira gutya gushima imana ni ukuzirikana icyo yakoze ku buzima bwawe ushobora kukivuga cyangwa ukagitangira ituro reka ntibwe gushobora kukivuga imbere y'abantu kugira ngo bibatere imbaraga nabo uze gukomeza kuyiringira cyangwa ukagitangira ituro gusa wabigambira ese kuvuga iby'imana yakoze ni bibi kuvuga iby'imana yakoze ni bibi impamvu mvuze gutya ni uko nshaka kubaganiza ijambo ryitwa imbaraga zo gushima niyo mpamvu mbabajije ni uko nshaka kubabwira akantu kitwa imbaraga zo gushima iyi mana mubona dusenga tutaruzi ariko yo ikadukorera ibyo tubona ikwiriye gushimwa n'abato igashimwa n'abakuru hanyuma n'abadashaka kuyishima tukayibashimirira nta n'abadashaka kuyishima twe dukwiye kuyibashimirira tunyuze mu ijambo ryanditse muri bibiriya rivuga ngo nibutse iminsi yanjye ya kera nibwira ndibwira nta muntu mbanje kubibwira aribyo iwacu ashobije nibwira ibyo wakoze aha maze kubyibwira ntekereza ibintu by'imirimo y'intoki zawe none mvuze uko mbigenza nkuramburiye amaboko ni ukuvuga ngo umuntu ashobora gushima imana avuze ashobora no gushima imana akoze niyo mpamvu rero tutazarorera gushima imana kugeza igihe tuzaba tutakibishoboye nyine ubwo ni ukuvuga ngo tuzaba tutakiri aha ngaha gehova yire yararirimbyira avuga ngo nimara kurenga ibicu nzabwire isi nurabeho ni ukuri kwimana njye ntabyo nzayibwira n'umvunamuwe tuzi nzayikumbura njye ntabwo nzayikumbura ntabyo nzayibwira mwebwe muzayibibwira mubwire turabeho ntabwo nzayikumbura sige uzabona ngiye ntabwo nzayikumbura noneho muri iyo si rero imana yakava imana yarindiyemo abantu kandi igoye dukwiye no kuyishimiramo imana isi ikamenya ko hari imbaraga imana ikoresha kugira ngo tuyibemo kandi bidakunda nk'iki gituma dushima imana amen amen ndifuza ko dusoma igitabo cy'itangiriro tugeze vuba igitabo cy'itangiriro turasoma igice cyaho cya makumyabiri n'umunani dusome umurongo waho wa cumi n'umwe noneho twumve icyo bibiri yivuze tuganira akanya gatoya cumi na rimwe ngo makumyabiri n'umunani cumi na rimwe haranditse ngo agere ahantu yakobo ava ibete isheba agenda yerekeye iharani agera ahantu araharara buracya kuko izuba ryari rirenze yenda ibuye mu mabuye yaho araryisegura aryamaho arasinzira ararota abona urwego ruzamuye rushinzwe hasi rukagera eee rukagera umutwe mu ijoro abamara y'ikabimana barumanukaho bakarumanukaho bakaruzamukaho kandi uwiteka yari ahagaze hejuru yarwo aramubwira ati nduwiteka imana yasokoza buri ahantu imana yayisaka iki gihugu uryamyemo nzakiguha ubwawe n'urubyaro rwawe ntakire neza ijambo ry'imana hepfo bibiri biravuga ngo amaze kumva ayo magambo aravuga ngo imana ni inkundira igahira urugendo rwanjye nkagenda mahoro nkagaruka aha hantu nzayishima nkihubakira inzu yayo iri buye nzarigira ibuye ridasanzwe kandi ruzanga urusengero rwo kujya abantu bashimiramo imana rero mu rusengero ni ahantu dukwiye kuvuga ibintu imana yakoze tukabibwira abo tubiziranyeho tukabibwira n'abo tutabiziranyeho hanyuma ya mananyi rubwitubyiyumvamo ikarushaho kubwira muri we ikarushaho kuba nini muri we wowe wihishima niwo wibyibuhiramo hanyuma batabyumva baba bumva ibyo uvuga ari ubuswa ariko buriya uyu mugore nk'uriya yagakwiye kuvuga kuriya wagira ngo avuge ngo iki ariko buri uyu mugabo nk'uriya yagakwiye kuvuga kuriya wagira ngo avuge ngo ike umuntu yigeze kumpugura ejo bundi ashukishije ibiryo bye none yagiye kuku yarambwete dusangire saa sita turagenda turasangira hanyuma tumaze kurya abona nijuse neza abona nishimye ntakiratubara akagira atarakana nagira ngo nkubwire hehe ntitubyame izina byawe byakira ntukongere kubivuga ati imana imaze kukugeza ku rwego rwiza ati atibiriya bintu byihorere mpita mubwira ubwoko butibuka bushira vuba niba ari n'ibiryo byawe umuhaye mbwiranyagusebize ariko nzavuga imirimo y'imana kugira ngo izina ry'imana rigere gute bihabwe icyo kwa aleluya aleluya uyu muhungu uyu mugabo akoze urugendo rurerure ruramugoye aryamye ahantu nta kizere cyo kuhava afite ni ukuri kwimana hari ahantu twari turyamye tudafite icyizere cyo kuhabyuka kandi bibiri biravuga ngo ibyo byakozwe n'imana ya so izagufasha hanyuma uwiteka abikora ntaruhare tubigizemo tubona warabikoze gutyo gusa ubuzima bwacu tubona bugize indi shusho tutitekerezagamo gusa hari abantu ntarenganya hari abantu bavutse waba amatara yabo uwo muntu uri kumubwira ngo shima imana abona imana yari se si uwo muntu aba abona imana yari ari papa we aba abona imana yari mama we naho rero nkange wavutse bikaze nkabona bihindutse mu buryo nk'ubwo kandi bigahinduka ari uko narambuye amaboko ntacyo wakora ngo navuga ko ari imana kuko niyo nabonye abandi bavuga ba papa na ba mama kuko nibo babonye natwe rero kuko ariyo twabonye niyo duhora tuvuga niyo duhora tuvuga izina ry'imana ntirihabwe icyubahiro nimusoma bibiriya murasanga bibiriya ivuga ngo kuri wowe niho gushima kwanjye gushingiye kuri wowe niho gushima kwanjye gutereye nzagushimira hagati y'iteraniro ry'abantu be abantu benshi tuzabasanga mu kabari se mufate bibiriya twongere dusoma iza buri igice cy'ijana na cumi na gatandatu murongo wa cumi na kane iza buri igice cy'ijana na cumi na gatandatu umurongo wa cumi na kane twumve uko havuze dushaka kuvuga amagambo atari menshi ariko nshaka kumvikanisha cyane igice cy'ijana na cumi na gatandatu umurongo wa cumi na kane haranditse gutya nzahigura uwiteye ku muhigo wanjye ni koko nzamuhigurira mu maso y'ubwoko bwe bwose havuze ngo iki avuze ngo iki umuhigo hanyuma nzawigurira mu buriri ndyamye soma cyane twumve reka nsome cumi na ijana na cumi na gatandatu cumi na kane haranditseho ngo reka mbere cumi na kabiri ibyiza uwiteka yangiriye byose ibyiza uwiteka yangiriye byose ndamwiturire ndi ko nizange zanditse nzakira igikombe cy'agakiza nambaze izina ry'Uwiteka nzahigura uwiteka umuhigo wanjye ni koko nzamuhigurira mu maso y'ubwoko bwe bwose izina ry'Imana ry'impanuka nzahigurira uwiteka umuhigo ariko nzawuhigurira mu bwoko bwe kugira ngo izina ry'uwiteka rishimwe ndabitekereza ejo ngira ngo hari abantu twahuriye mu bukwe bw'abayumve hepfo iriya kuri rediseri mu gishanga ahantu ariko mureba uriya mwana wikora akagura ishati y'igihumbi cyangwa ya bitatu akayifunga muri anvelope runaka mu iteraniro mu bukwe bw'abantu bangana nk'akuriya mukajya kumva mukumva emusi aravuze ngo ngo reka barakagira paskari ngo ahaguruke ngo umugeni amushimire ni umugeni ushimiye paskari ku ishati umuntu muri mwe bigize guhera impano mu ruhame yumvise abaye ati nimba umuntu aguhere impano mu ruhamu ukumva ubwenge bwawe burayobye mutekereza ko duhaye impano imana umutima wayo utakomeza kudukunda tugakomeza kubwira imana ngo rata amana twibutse ko ari wowe murengezi w'ubuzima twibutse ko ari wowe ncungu y'ibyo tudafite twibutse ko ari wowe muganga wacu twibutse ko ari wowe mugongo mugari uduhetse twese twibutse ko ari wowe jambo twibutse ko ari wowe we byizigiro twibutse ko ari wowe we mpozamarira uwihererwe icyubahiro ukwanga bizamubera isomo ariko bagukunda tuzaguhimbaza utekereza ko imana yo yamerita utekereza ko imana yamerita umushumi umuntu iyo arabayeho ari umushumeri akabona akazi karengeje amafaranga tutavugiye aha yarishwe n'inzara mu gitondo akibuka ko muri sorowamu harimo abakene batatu bashonje twavuga ngo nshingi ukuntu inzara ya diya wite ndagushimisha imifuka ibiri ya kawunga nongeraho akadobo k'amavuta nongeraho ikarito y'isabune nzajya kugusurira abantu kuko nzi uko inzara iryana ishimwe ryange uryumve imana iravuga ati shaka wajya uhunguwe nzakongera n'ibindi ndabona utekereza hari ibintu imana iguha ibonye uko utekereza ikavuga ati kumbe ibihumbi bye bibiri bishobora kugaburira n'undi muntu umwe nzamuha bine nguko uko abantu bagenda baguka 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 ni uko imana yabonye umutima wayo ari ukuyishima uyu munsi wa none hari ibintu dushobora gukorera imana none aho ikishima ariko hari n'ibyo dushobora gukorera abantu bayo iyo ubwayo ukishima kuko umutima w'umuntu niwo imana ituramo igihe rero banejeje mwene so egare kwishima kw'imana iyo mwene so yishimye ari we biturutseho imana iba yishimye kwiyamamariza umuntu uko ngo ubu wazanejeje umuso yesi uyu mwana aherutse ko umukwabu umukwabo uyu mwana uri hehe mu umucumba uri hehe ndi mu mujyi urahagana he ndahana mbonaraje mu by'ukuri simbuze ntari bintu yego mbonaraje ambwira amagambo atatu akomeye y'icadi twari kumwe naho wa mwana wacu wundi nabo tubiziranyeho tubiziranyeho arambwira ngo suko ibyo nguhaye utabifite ahubwo umutima ibiguhaye niwo udafite ni ukuvuga ngo umutima yabimanye niba uwufite nawe mfite ariko ibyo amaye byo ndabifite tayari yagize umutima uri hejuru y'uwaye ntibubu uyu mwana atekereza gute gute numva ibyishimo birangishe numva sinzi ukuntu mbaye ngeze mu rugo ikintu yakoze nkajya nkitegereza ntajya mvuga ntiwiteguye umwana uzamuhumugisha ariko ntazatere imbere ku manywa y'ihangu n'umwanga azarishe inshuti ye mbese navuze amagambo ukagira ngo inzoka yanduye mbitewe no kwishima none turamutse dushimye imana uko bitegetswe mwumva imana yamerita mwumva imana ya yamerita nibwo nanahishuriwe ikintu gikomeye urugero ntumaze kubwiriza mu umukozi w'imana mugenzi wange ntendareka nkoresha aya yawe igira ahinu icupa ry'amazi muri rusange noneho nsaba nsaba ati wampaye amazi wa rakagiri murabona ko nsabye amazi si jyu uyafite ni cyo bibiri yivuga bibiri iravuga ngo gutanga nibyo bizana umujyi kuruta guhabwa ni ukuvuga ngo utanga ahora hejuru y'uwaha utanga ahora yaguka kurutuhabwa nimurebe igitangazazaba tega ibiganza urabona ibiganza bimuha nibyo biri hejuru uyu rero azahora munsi ngewe muri hejuru kuko ibyo ageneyeho n'indyo ubifite utanga ahora hejuru y'uwaha ahora hejuru yuwaha niyo mpamvu imana ihora iduha ihora hejuru yacu bigatuma duhora tuvuga ngo eyewitekaho imbazwa mureke dusirimbe umwana agakubitamo igisirimbo nka kiriya tukabyina ivumbi rigatumuka hanyuma utabizi akavuga atari ko baba banyoye tuba twanyweye imana tuyatunywe imana twebwe tunywe imana ikatukameza tukabemerera ko wakundi mutubona tunywe imana yesi ashimwe cyane bibiriya dusome zabura igice cya mirongo inani na gatanu zabura igice cya mirongo inani na gatanu sincaka gutinda nuko nshaka gusoza nshaka kuvuga icyo nashakaga kuvuga ku ruhande rwanjye nta wundi mvuze zabura igice cya mirongo inani na gatanu haranditse ngo uwiteka wagiriye igihugu cyawe imbabazi wagaruye abaya ko bajyanyweho iminyago, wababariye gukirandwa k'ubwoko bwawe watwikiriye ibyaha byabo byose wanyweyeho umujinya wawe wose uwaretse uburakari bwawe bukaze urabworoshya imana ishimwe imana yaretse uburakari bwayo ngo bukaze irangije irabworoshya turyama amahoro tukabyuka ayandi iyi mana ikwiriye gushimwa n'abato n'abakuru n'ababyemera n'abatabyemera ariko utabyemera nkayimushimirira nkavuga ngo wite n'ubwo agenda kwemera kuri uwo kwizerwa yose ashimwe cyane gushima imana gushima imana igice cy'ijana na makumyabiri na kane kivuga ngo iki iyo uzabure igice cy'ijana na makumyabiri na kane uzabure mudasobwa birakwiriye ko imana ishimwa n'abato nta kuntu noneho byagera muri mwebwe muri twebwe aba mugahita mugahitamo ntibaza muri ariyo ubundi ubu aha turi naho twabaga hariya ubundi tuhari dute tugahita tuvuga ngo witeka dukore ibikomeye natwe tugeze gute turishimye turishimye ndashobora undi muntu yanyimukiye mu modoka ngejeje kwicara mu modoka arimo arambwira ngo hano umukozi w'impa ndi aticara hano atamuvuta yawe ndayemera ndamubaza ni wowe ubiteruwe niye arambwira ati wowe we aticara hano imbere ati hano ni ahawe ati ndayitanze kubw'umurimo w'imana ntagenda mubaza ntibibintu bite arambwira ngo iyo mbwira imana nyumva cyane aticara hano ngo imana niyo mpaye icyubahiro aha kumbe kumbe imana niyo uhaye icyubahiro ndashimira imana rero ishobora kubona hari ahantu ukwiye kwicara mu gihe wayizeye kandi aho hantu utari kuzahica nubwo wari kuhicara kwicara izina ry'imana ridahawe icyubahiro ariko uhicaye izina ry'imana rigeze gute rihawe icyubahiro niyo mpamvu dukwiye gushimira imana utuntu twose mukwiye kujya mubona mu imana apana kuvuga ngo ubwizi itabonetse nta mwana ihari ubwo ntarakora ibyo numva nekezana no kuba urindiriwe kuzabikora ni imana no kuba ukiriho imana ikikurinze kugira ngo uzabigereho ni imana mu buryo bwose basanze banditse ngo iteye ijana na makumyabiri na kane zabura igice cy'ijana na makumyabiri na kane naho ngiye gusoreza gasome witonze nshutiya ngwino hano ngwino usome duhagarara tore twanajyanishije soma neza witonze nyegera soma yaba uwiteka we wari mu ruhande rwacu iyi mwitonde iki ni ikiganiro kirimo gikorwa ntabwo ari inyigisho barimo bigisha ni umugabo wicaye atekereza intambara za sawura uramwirukansa atekereza urugwamo n'ubugome bwa bene wabo atekereza imiterere n'imitekerereze y'umuryango w'iwabo atekereza akavukire atekereza ngo aseho uramutera icumu uwiteka aramusibukira arifata ahandi hantu ngo atekereza yishwe n'inzara abona ukuntu ibiryo birimo bisigara ubwo hari abantu bwira inzara akavuga ati ariko mwabuze ibindi muvuga ureka tukavuga ibyo tuzi ntagiyemo tureka tukavuga ibintu tuzi ndetse nyine tuvuge tuvuge ibiryo se dawidi ngo arabyibuka aravuze ngo atari we wari mu ruhande rwacu atari we wari mu ruhande rwacu icyagiye abe ariko abisiraheli bavuga aba ariko abantu mwese munteze amatwi muvuga none iyabowiteka atariwe wari mu ruhande rwacu

kibasa icyo kintu cyamufashe kiriya kintu kibare ku ziki iyo atari we wari muri cya kintu kibafata mba mwaraguye nk'aha ubwo byagendaga gahunda iyo atari atariwe wari mu ruhande rwacu ubwo abantu baduhagurukiraga baba baba baratumize bunguri baratumize bungurire baratumize bungurire baratumize bungurire baratumize bungurire baratumize bungurire baratumize bungurire akabunga ko si ibyo twirirwa tuvugana twese ni akato umuhanga w'ubugari umuhanga w'ubugari mu umuhanga w'ubugari ni agafatiramo hano hanyuma akagusigira akantu ka reja hano ukagira ngo ni inyanda mu kurya naho fasifurani eee ko bamera noneho akajya agenda akurura akantu akubita mu isosi amira hano baravuze ngo baba baratumize nka rya tonyi ry'ubugari bunguri baba baratumize bunguri ubwo byagendaga guteka bunguri tukiri bazima tukiri bazima ubwo umujinya wabo wacanwaga kuri twe rege yigize kudushyira mu biganza byayo ishaka gutumira bunguri ibintu mubanza mwarabyibagiwe isi yigize kandi n'ubu ni mugira ngo iratworoheye imeze nk'ishyuhije isosi ifite ubugari mu ntoki irimo iravuga ati nzabamira nzongera mbamire ariko na wa wundi wadupfiriye hejuru aha akajya avuga ati ni nigewe wabarokoye nzongera mbarokore wa undi wadutabaye cyage akajya avuga ati nzongera mihagararire igishaka kizabe hanyuma byaragenze gutya amazi aba yaraturengeye rwose isuri isuri iba yaratembye ku bugingo bwacu hanyuma nsomera rero aho nshaka kusomera hariya ariyo ariyo amazi yihindurije aba yaratembye ku bugingo bwacu witeka ahimbazwe ahimbazwa tebureti uwiteka ahimbazwe mutumire karuvarize duhimbaze mutumire abayumbe baza duhimbaze mutumire abashumba baza duhimbaze muhamagare babara akagira baze duhimbaze tuvuge gukomera kw'imana tubyinire imana tuyitazire tuyitaramire tuvuge gukomera kwayo tukiri mu isi uwiteka ahimbazwe we we utagize dutanze kuba umuhigo w'amenyo yawe hari abandi bafite bibiri zanditse ngo uwiteka ahimbazwe utadutanze kuba umuhigo wabo hanyuma bigenze bite ubugingo bwacu bukize nk'uko inyoni iva mu kigo y'icyabagwe ubuzima bwacu bukize nk'uko inyoni iva mu mutego sinzi abafite izo bibiri n'izindi ndimi nizo z'uko zivuga ubugingo bugingo bukize nk'uko inyoni iva mu mutego aha umuteguro uracitse cyangwa ikigo ikigoyi kiracitse natwe tuvamo turakira hanyuma gutabagwa kwacu kubonerwa mu izina ry’Uwiteka none muraduce iki mubwira abantu bareke kudushuka ko gutabarwa kwacu kubonerwa mu izina ry'uwiteka murimo muradushuka ngo duhimbaze bande murimo muradushuka ngo tuvuge bande tuzavuga niyo yakoze ibyo tubona tuzavuga iyeraniyivuge bikaba byate uwitekahimbazwe we utadutanze kuba umuhigo w'amenyo yawo witekahimbaga kandi yongera agira ati yongera ahimbaza yongera ahimbaza ntiyigize mfatana kuragira ingurube z'umuntu mu gihe mwe mwaragiye inka agenda aragiye ingurube none reba abantu baragiye inka nabi ingurube twese turi mu rusengero rumwe witekaho imbaza nkagiye mureka ibintu nk'ibyo ngibyo mureke ibintu nkibyo munsi ujyayo nk'uyu amata mu gihe mwe mwayingingiye abana njyewe nyanyweye nyaguze ngo babe barayabakubitiye none njye ayanywe nyaguze nicaranye n'abo bayakubitiye urangiza umbwira ngo witeka si we yanjye iyo ndagusetse witeka ahibazwe witeka ashyirirwe hejuru kwitwa papa witeka ashyirirwe hejuru kuba urukuri uko witeka bihimbarizwe kuko atadutanze cyo bundi ubukwe iwacu mu cyaro umukecuru najyaga ntegera ifu uko arambura ifu kose murazisha imurenge si ifu kuzarahabaga kuzarahabaga sirya rero nari nzi kuzitega mu buryo mpuzamahanga uwiteka himbazwe ubwoba ntibushire uwiteka himbazwe imibabaro dufite ni mu mu ngo turabizi ushobora byose himbazwa hari amakuru mutaramenya iteka ryose ugenda wemye mu mubabaro wawe bicumbagiza uwakubabaje wanyuma rero uba ukubabaje ko yabigezeho arushaho kukubabaza ikimenyetso cy'uko tuzereka ko shitan imana yacu ikora mujye mushima imana munababaye bizajya bituma shitan avuga ati nk'ubu naruhike noneho uzi ko mubabaje nkaba mbona yishima kuko biravuga ngo twishima no mu makuba yacu amakuba yacu atera kwihangana kuko kwihangana kugatuma tunesha ibitugerageza mujye mugerageza no kwishima mubabaye abadayimoni bigaye bitekaho imbaza hanyuma nateze ifuku imbwa zirazirya imbwa ziraza zirazitegura zirazitwara bahinda karanjya njya gusenga isengesho ry'umuvuma wo kuvuma imbwa w'iteka himbazwe ubwo warya inyama rimwe mu cyumweru cyangwa rimwe mu kwezi ariko ntiburiyize ifuku ahimbazwe imbazwe reka nkoreshe uno mvugo ntihagire uyumva ukundi nk'abantu bo bitwa ngo ni abantu bavuye imurenge mukwiye gushimira imana karindwi kuko igihugu mwarimu kirabanze yego icyo mujemo nacyo ntawe mugisanzemo none mucyambariyemo utubaze mugikubitiyemo udutarambura ndebere iki gihugu ukuntu gisaba kugira ngo ni cyo gishinzwe umutekano mu rwanda witekahimbazwe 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 gusokoza mwashokoje reba uriya mubyeyi ukuntu yakabindetse ne harararararara witekahimbazwe kuntu umuntu atandukana n'inka ntacuye witekaho ahimbazwe ntagire mureka ibintu bisabirwa urugero mpamvire ngo witekaho imbaza bahimbaza hari umumama nshaka kuzashimiramo hano iminsi yose nje hano naramwitegereje ntaruha ntarundamubuze umumama ubbyina najya aruhuka yikoza hirya ukagira ngo avuye mu yari ariwe uyu mubyeyi urengura uri muk'i wabari he bamusaba uruhuye ntaguruka we wicaye y'icyatsi kibisi uyu mugore nawe bahanakoze ubanzamo muti njyewe mwitegereje ke ariruka ukabona ageze gutya ati mwami ukabona aragarutse ati uyu mugore ateye ateye umutima wanjye uhita umbwira ibintu bitanu kuri uyu mugore umutima wanjye uhita uvuga uhita ubwira turiya mugore byanze bikunze ashobora kuba yararokotse urupfu rukomeye ashobora kuba yarigeze kuba bari manika bimunejeje ashobora kuba mu isi nta hantu ho kwishimira agira none yageze mu rusengero abonye aho yisanzurira ku yemeshe ni uko nibwira siko ameze ni inshinge kuko mwipenda ukahamusanga mu babyeyi hirya ukahamusanga noneho hari ukuntu ajya agira akaguru acya ukavuga ati sehita witekaho imbaza iteka himbaza urayihimbaza ukavuga ati kwe urayihimbaza urayihimbarije nko mu basilamu bavuga ati urayihimbaje warayiteka himba ni kuriya ni kuriya guhimbaza imana ntibigira foromire ngo abantu bajyaga babyinira umwami bakabyina bakabyina noneho ngo haza ho abandi bantu babibyina bigira bake barazabara mubwira ati mwigire murimo murabyinira umwami nabi mwamita uko mukuyeho bariya bantu ati mwo murabyina nabi se kuriya zibyinwe barababwira ati njye nyiri midiho mureke babyine nzajonjoro mubabyiniye neza natwe mucye mureka tubibyine uko tubibonye nyir’imidiho midiho hazajya amenye uwabyinye amenye n’utabyinnye ibyo kuvuga ngo tugiye guhimbaza imana ukifata urya ngo barambo nane ibyo kuvuga ngo tugiye kuvuga imana utibisi ntabivuga batazanyumva barya isanduku umuntu umwe nubwo mwaba impanga muhabwa habiri uhimbaza imana ntihakagire ugushuka witeka ahimbaza ndashoje itangirira igice cya mirongo itatu na kimwe murongo wa mirongo ine na kabiri niho nshorerwa itangirira igice cya mirongo itatu na rimwe murongo wa mirongo ine na kabiri niho nshoreje hanyuma haravuze ngo iyaba imana ya imana yandi ntihakomeze atunge iyaba imana ya dati itaraguhangaye nube warabuze kusezereramo aramasa ntacyo umpaye ariko imana yitegereje umubabaro wa tangawiri njoro niyo mpamvu hari ikintu wabonye ko nkwiriye uyu ninde uyu ni rabanti akurikira yakobo amukoreye imyaka cumi n'ine ntacyo amuha amutembeyeho abakobwa be ntacyo amuhaye ibyo bavuganye si ibyo amuhaye zabyara ati weya ndisubiye muhungu ubuzima buramubabaza ariko ngo Imana mubonekenera mubwira ngo ni ngengo abigukingira navuganye na ba sogokuru, nzakugirira neza hataringaniye nzaharinganiye ngo hanyuma wa mugabo haramukurikirana amubwira ati wa ute utambwiye ngo mugirire gutya ngo ukoreshereze ibirori birya birori byarimu buryo arya ari kumwica ntabwo yamukundaga ngo ashobora kujyana amubwira ati mva winjijesha iyaba imana yasagukuruza atariyo yagukangaye nuba warabuze kungirira nabi turashimira imana iyaba imana atariyo yakangaye ababisha baba baraturangije ejo bundi umuntu yarihenukiriye muso ni nkeya numva aravuze ngo bare akagira ubu nurwo rutwe rwawe mbona ruba rumeze nk'ururimo amazi mu ndebere ngo urutwe rwange rurimo amazi umuntu ubyaye kane nawe unerere urutwe rwange rurimo amazi ntabarera muri uyu mujyi ntawe nanduranyije inzego zitashyira mu maboko atari ayange ngo urutwe rwange rurimo amazi arambwira ngo njyewe nyiri umushumba ntuzongera kuvuga ubutumwa mitangiranye n'imana yanjye we ndababaye ati waba wabababaruta ntintabwo mbabajwe nuko ntazavuga naho ugombabajwe nuko abana bawe basize ku gasozi na mama wabo kuko niba ngifite ibyo nkorera imana irakwigiza ayo mbikore none nawe urihanuriye ngo sinzongera gukora ugihari ubwo rero ugereye amahoro ni nguko leta arasi fer ugereye amahoro uyu munsi wa none wakubwira ibyo ari byo wavuga ati kwe iyaba witega iyaba imana yanjye atari yo yadukangaye ntabwo tuvuga amara amasa ntacyo umaye yaba imana atari yo yadukangariye niba yarabuze kudusezerera amara amasa nta kintu tubonye izina ry'imana rishimye uyu munsi wa none turaho turaho turashimira imana iyo muranyihanganira hari ubwoko ntakibamo ubwoko bw'iherurutsa guseka budasetsa iyo sisiteme igirwa n'abagore noneho ukagira ngo ari marase ukabona ngo ni ubwoko siny'ibanana ntabwo tukibana abana n'abantu bazi umumaro w'imana aho kugwiza igihumbi kidafite icyo kimaze nzasigarana umuntu umwe urimo igihumbi ndetse ashima birangira kwiteka koza ibintu nanjye ubwanjye ubwonko bwanjye budatekereza mbivugiye iki ntabwo nzongera gukora ikosa ryo kujya gushimirira ahantu umuntu atazi uko byagenze ni ukujya gahunda yanjye imeze mushaka ikirinde umukilisi wo muri adeperi ni umunyetorero wa deperi nkaba n'umusiro wambwe ariko imana aho niho nzajya nshimira uyu muhungu yavuze ngo aha hantu iki kintu uvuze nugikora nzagaruka kuhagushimira mushumba yaje nkuramutse mubyeyi wanjye narakubuze ku cyumweru baraambwira ngo ntacyo wabaye uzaza none waje mana ihi twari hano dusenga baravuga ngo ndumva mpatwa n'uko dusenga tuzenguruka inshuro zirindwa yee turiruka turasenga iyo tuza kuba turi kumwe n'abantu bakunda kugenzura utuntu twose bari kuvuga ati abantu hano barasaza turazenguruka tunyuranwamo dusenga dusenga nicaye hariya numvijwe igenera ryiyumviye nta muhanuzi wangeze uruhane rihimbwira ibintu bitanu rirabimbwira twavuye ariko icyumweru bisohora ku wa kane bisohora ku wa kane none rero wajya guhagarara ngo ngo hareru noneho muze n'ibintu byadutse abashinzwe akazi gakomeye k'imyigishirize umuntu akaza hano hareriya itorero ry'imana oh hareriya hareriya ni ibi nimushimire uwiteka kuko gusa uku ntugu shima hareriya

ubu ni kudusobanura twese sobanura ibintu byawe tubyumve tugufashe gushima imana ubigaya bigaye ubikunda bikunde ishimwa ikumva uburemere bw'amacimwe iragushima twe n'ubwo twakugaya ariko mujye gihe dushime ko imana turataha turasohoka bya bintu kuva kane mbona birakunze mbona birabaye mbwira umuntu twari kumwe ndamubwira ni mwaka tuzaze nkwereka ahantu haba imana ya nimugoroba ndetse muri bibiri ibitangaza byinshi byabaga nimugoroba ntuze ubwenge hano bukwe ntihabwe na te ni gihondo nihitwa muri silawa ntihabwe imana ya nimugoroba ntuzaze ntujyane ntihabwe ati te nzijyana ntakubwiye ntimbanze ngende ndebe ku cyumweru gikurikiye nahari hara hanyandikira hamwe na ati nubwo itavuga ati hari icyo yagutekerezaho ati hariya ahantu rwose ati bameze nk'abambaye ishabure ati umuntu wese aba ari mu mudendezo we ati aba ari mu mudendezo we ati nahavuye ibikomere byose byatakaye dukwiye kuba mu nsengero duciramo ibikomere aho kuzikomerekeramo dukwiye kuba mu matorero twomorerwamo ibikomere aho gutoneka n'ibyo dufite dukwiriye kubana n'abantu bazi uburemere bw'umubabaro bazi n'agahinda k'umuntu ku buryo nibura n'umuntu nta n'icyo guhahira ariko na neza ndetse ashima hanyuma ndagenda adashuje n'icyo nari navuze ko nzaza gushima imana gusa barambwira batuze hano tuzi kuganiriza akanya gato ndashuje kuba aga neza ndi gushima ndagenda mbona birakunze mbona imana ikoze ibyo yagombaga gukora bityo dinazane imana ikoze ibyo yagombaga gukora wa muhungu nta hari umwana ujya uducurangira hano umuntu nakora ibintu byiza mujye mu mumushima umuntu ntakora ibintu bimumugaye simwe inzego z'umutekano jya mumugaye uyu muhungu zintekereza ko muri mideni byakugwa neza uyu muhungu azi gukurikirana uyu aragukurikirana akamenya ko wanaryama uko si w'ima urumva muri surowamu turagukunda ariko se ko tukwifuza ku icyumweru saa kumi n'imwe ni rwose nzaza kuva ukivuga ngo nzaza yewe data we none se umeze neza nimeze neza gahunda se uracyayibuka ndacyayibuka ni ukuri turi yaturagukunda cyane none yo kubwira umuntu ugukunda yari ibibazo byo kwanga no mu mugongo wamushyira mu mubunaka aguhetse nuko ariko reka nkumvise akanyenga akanya gato iryamye abarokore muri aha ngaha si we wanzanye se nkahura n'imana reka ngo utembereze abarokore hareruye ubu hari uwabona ibintu ariko ibyo mpamvu urimo n'ibikinnyi ibi nyine ibyo tuba turimo ni ibi nyine ni ibi ni ibi ngibi kandi uko nkumvishije umunyenga uhore ku mugongo w'Imana n'ubugera hatse ikiri mpano igihe iyo yambuka wisanga wambuta nugera hacikse igihe bari ibanza kuko uzaba uri ku mugongo wa ese ntawe reka ibi byanditse muri biro ya mwabana bimananitse ngo mwebwe abona aretse nkabarera nkabakuza mbiwe nzakomeza guheka imvi zizarinda ziba uruyenzi ntibahetse muragahora ku mugongo w'imana hanyuma turaganira na rishadi tukamubwira ni cadi bya bintu byarakunze bintu imana yavuze byarakunze dore urugendo rwanabaye amahoro ntagarutse turaganira ejo bundi arambwira ati buriya barakagira ubona hariya hantu tuba si iwacu niba imana yaguhaye umugisha natwe uzaduheshe umugisha ubwo rero mu bantu ba komite y'inyubako cyangwa se yo gushaka uburyo twaba iwacu umuvuduko abantu bashinzwe gushaka uburyo twabiwate abashinzwe gushakaho dushyira ihema banyuze kuri rishadi ejo rishadi azabazana tuganire tumenye icyo gukora nubwo tuzagikora ntabwo tuzagikora nk'abagishoboye tuzagikora nk'uko kingana ariko kivuye ku mutima w'imana kivuye ku kugura tutubwire imana ngo mana, nta hantu wavugiye kumbe uvugira no mu bukode buri mwana ivugira no mu bukode ubu se turi iwacu wavuga ibinganagute reka hari igihe umuntu yibana iyo ari iw'abandi ariko ubu turi nk'iwacu wavuga ibingana ibinganagute hanyuma turebe ikintu nubwo twabikora mu bihembwe bibiri cyangwa bitatu ariko dukwiye kuvuga ngo natwe igihe runaka siro wampu yakwimuka itakwimuka hari ibintu mwaba tugira ngo ni ibintu biri aha si yereka mvuge mbwirijwe n'umwuka imbwirijwe n'iminsi si ko bavuze ngo nibyo nabyo bizashira murabona uyu mushumba ashigaje imyaka ingahe ayobora sirowani murabona ashigaje ingahe ashigaje myinshi se nk'iyawe uyu niwe ushigaje huyawe niyo mpamvu rero nkwiye gukora ibintu nk'ibyangentabikora nk'iby'umuntu nkavuga ngo ngiye kubikora ejo nk'ibyangentejo ibininjye bizaba bireba hanyuma biba umumaro wanjye bibi uwimana bibe n'uwabanjye ni ubundi umuntu yaguka mu bitekerezo iyo umuntu ashaka kwaguka ku mana ntabwo yaguka nkawe aravuga ngo uwite birashoboka ko ejo uzamu umugisha nkaba ntakiba mu rwanda ariko bene wacu bazaba bari mu rwanda bazagirira umugisha salomo yaranditse aravuga ngo inzu yawe ndayubatse ariko uzayigeramo wese ni wese cyangwa ni bene waba uzagera muri iyi nzu yawe wese uzamuhereze bumugije mubukuni imana ahise imvura irasoroma yaramubwiye ngo soroma we muri iyi nzu uvugiye uvuyewe n'indamuka nteje igihugu umugiga nkagiteza inzara nka giteza kagungu kurumbya bya gikongo ariko abantu bitiriwe izina ryanjye bakaza muri iyi nzu bagahindukira bagashaka mu maso hanjye bakareka ibibi byabo umva soroma we nanjye nzabumva ndi hejuru aha mbasubize n'indangiza mbakirize igihugu ubu twagakwiye hubaka inzu y'imana duhereye ku bantu bafite akazi mu gihugu abantu bafite akazi mu gihugu nibo bagakwiriye ni umuhamagarire abantu bafite amafaranga mabwirire ngo imana irabakeneye muyazane tuyakoresherezemo imana kuko abantu b'imana barahagaze barambura amaboko igihugu gihabwa ihumure abakora mujya ku kazi bazana amafaranga twubakira imana bazana n'ibikorwa twubakira imana hanyuma n'abandi badafite akazi ajya avuga ngo uwiteka we uzatwibuka ryari ko twari ducishijwe bugufi atanga ubushobozi bwe ariko twabanje kuvuga ngo ibyo uwiteka yakoze turabimwitura iki mubwira abantu imana yavuganye nabo bakagenda hirya nohe wowe imana iravuganira nabo ku kibuye ukajya gushimira mu muta ibyo bintu bibaho subira ku kibuye abantu bamenye ko imana ari imana iteye imana imaze kuwunyiza ububwa bwose nasubiye iwacu nkajya ntega buri wa gatatu nkajya iwacu nkajya kureba abantu tungana nkajya kureba urungano nkajya kureba itorero ry'iwacu nkakora ibintu byo ntigeze kumara umwaka njyana cya cumi iwacu bivuko kuko niho nazanzabuki niho meni ya mbere nayumviye niho imana yambwiye ati Dudu ndakuzema avugane kabisa ibi bigenje neza ni nange ituro ryangere kandesubize iwacu njye guteza imbere iwacu ariko abantu imana irabateza imbere bakibagirwa ni wabo ahubwo agashaka kwireshesha nabo bahuriye aho bareshya utazi aho yavuye ntamenya n'iyajya ngo aho uwumugisha uturuka umuntu aribuka akavuga ngo eee kumbe runaka niwe wampaye mpayi nka none ndoro yereka nange noroze n’urwo rugero ntari ntanzwe iyo rero umuntu azi ubwenge bw'iwabo imana imuteza imbere abana bato bibiri iravuga ngo wubahe so na nyoko kugira ngo uramire mu gihugu kubaha nyoko ntabwo ari ukubafurira no kubakoropera n'ubundi wabariyubakiye utayikoropye bashaka umukozi akayikoropa ahubwo ni ukubaha ik'imana ivugana nawe muri bo ugahesha umugisha umuryango ukagaragariza umuryango y'uko uri umuntu w'imana ugaha icyubahiro ababyeyi iyo ababyeyi bishimiye ugira umugisha ntabwo kubaha ababyeyi ari ukubafurira kuko batarakubona barafura ahubwo ni ukugandukira imana noneho twagera hano mu murusengero ukajya uvuga ngo yo bumbe bumbe sositene wavugaga ngo aha niba ari sositene ariko ntabayumve bagenzi bacu bavuga ngo uri imana amana wabaye imana uri imana amana wabaye imana mana mana wabaye imana mana we ako akukunyi n'umuntu akagashyira mu bwenge uri urimana muri kicukiro urimana muri iki gihugu urimana muri ubu buzima urimana turashingira urimana turabyara urimana turabona poromosiyo tukambuka tukagenda Imana, ubuzima bwacu buri aho bufite ishusho Imana uyu munsi wa none turi aho turi amahoro na na muri ubu buryo uhabwe icyubahiro wongere uhabwe icyubahiro noneho Imana igushyize wicaye ukahubahira imana abakubonye bakajya bavuga ngo uyu muntu atandukanye n'abandi nguko gushima imana gukwiye nguko kubaha imana gukwiye dusohoke hano dushimira imana hano dusohoke no hanze tugende abantu batubonemo iyo mana tuvuga ku buryo umuntu agucoza ugahita uturika nk'igisasso ukamubwira imana akibaza ikintu cyatumye uvuga buriya se ka gakobwa ni uku kameze buriya se cya gihungu ni uku kimeze ukababwira imana igishaka kikaba ubuntu ubwo Yesu bukaganza mushimire mushimi uwiteka kuko ari mwiza kubera ko twagize ibibazo byo kwinjirwa n'abatizera baje gutata umudendezo w'imana muratekereza ndi buvuga icyo nzakora ntabwo muri bu kibona ahubwo ababishinzwe bazagitangaza kandi ndatekereza ko atari kibi ukuri ko imana si ikibe ntabwo ari ikibe ntadufite n'abantu bazi gutegera abantu mu byo bavuze ndashaka ko muhiga imihigo y'umutima itari iy'akanwa ko hari igihe uhiga ashitanaka akakumva kavuga ati nza kurangiza ugire ikimwaro mu bantu ariko waba wagambiriye mu mutima ukicecekera imana ikora ikintu gikomeye mu buryo bukomeye ntabwo uzamuvuga ngo imana ndaza kubigenza gute ndaza kuvuga gute numva umwuka werambwiye kuza kubigenza uko kuko nguko umuntu yanzaniye itafari anzanira n'ubutaka ubutaka buno busanzwe hari amhereza hari ambwira amhereza ni nkiko hari ngo ipondi iyo ntuzu ndakora hari ngo ubaka ndubaka hari ngo umuntu umwe ushobora kumushingiraho nkubaka ibintu bikomeye ugenda umbwirira abantu ngo ababiri baruta umwe iyo abantu bishyize hamwe ntakibananira ugenda uba ngo ntibahuze umutima kandi bahuze umutima umwaka utaha nk'iki gihe bazaba bafite ishimwe biruta ibyo batekereza utaha nk'iki gihe siro wa ndabivuze muzaba mufite ishimwe uko mutekereza muzaba mufite ishimwe udashobora kumenya ngo byagenze gute muzaba mufite ishimwe umuntu wese yibaza akabaza ngo bantu byagenze gute mu buryo nk'ubwo bukomeye Mu kanya turi guhimbaza siniboneye umuntu azana utuntu tw'udupapuro dutoya rwose duto nkajyambona araduhereza abantu nkabaza tutu tuntu n'utu kigoge ntabwo mu mpande arambwira ngo ntanze ibyangombwa by'ubuzima hari abantu hano bahicaye badafite ubuzima ariko imana iremeye ubuzima hari abantu bicaye ahangaha nkoresha imvuga isa naho atari nziza ariko nta kitwaye bari kumanegeka ubuzima bwabo burimo burabarirwa ahantu ariko kugira ngo bazabone ibyo imana ikora ibahaye ibyangombwa by'ubuzima kugira ngo muzabone imirimo y'imana ejo n'ejo bundi izina ry'imana ntirihabwe icyubahiro yesu ashima imana ibahereze umugisha ndashoboje nta bindi ngombwa ndashaka ko umuntu wese ahaguruka ndashaka ko umuntu wese ahaguruka mushimire uwiteka kuko ari mwe yaba imana yanjye atari yo yadukangaye yaba imana atari yo yadukangariye mu nama abagome barara bakora ziba zarasohoye mu gitondo birabowite katarereba wadukangariye bya bindi byose ba bandi muhurira mu nzira ba bandi bose ba kwa kundi twese tubizi tutiriwe tuvuga mu mazina biba byarakuze ariko hashimwe imana y'abakangari hashimwe imana y'abakangari fata mwene so mu kiganza gutya umwe wane wane tutu uri ukubano babiri bameze wowe nk'umuyobozi wanjye wayoboye gahunda nguye fatira amwene asutse mu kiganza uko kumuri babiri hanyuma mushyira imbere yawe mushyire imbere yawe umushyireho ikiganza cy'ibumoso hano ni mutureba uko tumeze ngewe n'umuyobozi ye hano babishoboye ndabatangariza ko muri iri terani uwo hari ingendimana irimo ifungura nabatangariza ko hari ishusho nshya hari ishusho nshya imana ishaka kurema hari ibintu bishyashya imana ishaka kurema kandi ni ukuri imana tuzahagarara hano cyangwa n'ahandi tuvuga ngo ibi byakozwe n'imana igikondo tubibonesheje amaso tuzahagarara ahandi tuvuga ngo twari mu iterani risirowamu twari igikondo imana ikora ibintu bikomeye tubibonesha amaso nkorera ibyo nagusabe ni mwungirire mucya ba kaka uku nyine mubona nge n'uyu muyobozi wanjye tumeze uwo muntu ukuri inyuma ukuri imbere mwegere ku kugutwo mubwire ngo ntugire ubwoba nturi inyuma mubwire ngo nturi wenyine turi kumwe ngaho muhindukirire mufatane mu biganza mure gutya tumeze mubwire ngo dufatanyije tuzabigeraho kandi ibi biganza byawe byatuyemo umugisha uhereye umunsi utangire wacire uhereye umunsi utangire ufungurirwe amarembo uhereye umunsi ibi biganza byawe byaciye byiza uhereye umunsi intange mbaye umuhesha aw'umugisha kugira uzamenye ko imana yawe ariyo yanjye uhereye mugoroba nanjye ndakwaturaho umugisha acira umugisha imana itanga ubu ibiganza byawe ntibyakire mbahoye imbaraga zose zari zibihaga zibifashe acira kubahoka kwakira bizamenyekane hafi bizamenyekane na ku witeka yaguhaye umugisha kandi ibi biganza byawe bizakomeza kumenya ko Uwiteka ari ariwe ubihaye ntibitagire icyiza bikena kandi ntibitagire icyiza bikena kuko byatuwe nanjye kandi nanjye ndumva nemeye imana tuzafatikanya gushima fatikanya gushima ikayo isengesho zamurisengesho usenge usengera uwo muntu umwana aha ibintu nka bitanu ushaka aha ibintu nka bitanu ubuzima bwe avuga ibintu bikomeye ku buzima bwe kuri nsinzi y'imana kuri mwene data nta imbaraga z'imana ku mubozi wanjye nta turagufunguka kw'amarembo ye mu izina rya yesu uyu mugore aba yacira insinzi y'imana uyu mugore aba yacira gukomera ku imana twira imbaraga z'imana kunesha kwimana uyu mugoroba nda ishimwe uyu mugoroba nda umugisha uyu mugoroba nda kunesha gukomeye uyu mugoroba nda urukundo rw'imana izina rya yesu cyubahiro cy'imana n'ikiganza urakoze amana umugisha w'imana ngo kuri buri wese izina rya yesu amen